Hello everyone, mumeze mute ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye niziri yuko mumeze neza nanjye rero meze neza ndashima Imana. Uyu munsi rero ndagarutse mu gikoni ngiye kubereka ukuntu wategura salade y'ibirayi iryoshye cyane ntabwo ushobora kuyihaga. Niba noneho uri umukunzi wa salade uzagerageze n'ingi y'ibirayi uzayikunda kurushaho. Ku bantu bashyashya kuri Lede TV show ngewe nitwa Lede mbaha ikaze. Niba nawe uri wa wundi uhora ugaruka nongeye kuguha ikaze. Niba ari kuri kureba iyi video warakoze na subscribe ndagushimiye cyane mbikuye ku mutima. Niba nawe rero uri kuyireba utarakora subscribe please ndagusabye ukore kugira tujye tubana mu mavideo menshi kandi meza agiye atandukanye. Mwabonye rero ukuntu ibirayi mbikase dutoya ariko nabwo tutari duto cyane. Noneho ngiye gushyiramo amazi make yaringaniye ubundi nshyiremo n'umunyu ubundi ntereke ku muriro mbibize. Mu gihe ntegereje ibirayi ko bishya rero reka mbe ntegura n'ibindi. Hano mfite udutunguru tubiri dutoya tw'umutuku ngiye kugenda ntukata dutoya ariko nabwo tutari dutoya cyane. Guys nkomeje kubashimira cyane cyane ariko ntago mwabyumva mbese umva ntago nza amagambo nyine nakoresha kugira mwumve ukuntu mba mbashimiye gusa mwumve yuko muri abagaciro mwarakoze rwose ku supportinga. Murabona ko turenda kugira ibihumbi cumi by'aba subscribers. Umva ndabakunda cyane muri abagaciro kuri njye mbahorane. Kumva nanjye nyine ni ukujya mbaha ama video atari munsi byibuze ama video atatu mu cyumweru nkuko nayo babwiye kuwa mbere kuwa gatatu no kuwa gatanu ni ukujya mbahereza video cyashya. Ariko nyine nibijya binankundira hari n'igihe nzaza mbaha izirenze eshatu mu cyumweru ariko icyo ngomba gukora ni ukutajya munsi ya video eshatu mu cyumweru. Iyi ndimu rero ndi kuyikamura umutobe nshaka kuwushyira muri ibi bitunguru kugira ngo bibe bishya mugende abandi gutegura ibindi. Ngiye gukurikizaho karoti. Ngiye gukurikizaho kokombre nari kuyikata ntayihase ariko numvishije ifite igihu gikomeye niyo mpamvu nyihase ariko iyo ifite agahu koroshye ntabwo ari ngombwa nyine ko wayihata. Ndashyiramo rero n'inyanya. Noneho rero ngiye gukora dressing sauce isosi ndi bushyire muri salade ndakoresha mayonnaise n'iyi ngiyi balsamic vinegar gusa.
Iyi balsamic vinegar rero iba yihagije niyo utakoresha mayonnaise ukayikoresha yonyine iba yihagije. Nta nubwo rero muri salade ndi bushyiremo umunyu, mwibuke ko mu birayi nashyizemo umunyu, ikindi niyi balsamic vinegar iba yifitemo umunyu. Noneho rero ngiye gushyiramo bya birayi ariko uba wabanje kubireka bigahora. Igikurikiyeho rero ngiye gushyiramo ya dressing sauce. Utungutu rero ni udupersile ngiye kudukata. Noneho rero salade urayivanga neza. Ubishaka rero ushobora gushyiramo amavuta ya olive oil, ugashyiramo na avoka, uramutse ukunda avoka, ariko impamvu ntashyizemo avoka ni ukubera harimo mayonnaise ihagije, nanze yuko yaza kuba isemana cyane. Hejuru rero ngiye kunyanyagizaho udupersile kugira ngo irusheho kuba isa neza. Salade rero yarangiye, murabona ukuntu isa, irasa neza no kuyireba ubwabyo biteye apeti. Niba rero uri umukunzi wa salade uzagerageze utegure n'iyi ngiyi y'ibirayi, uzayikunda cyane. Mwakoze kubana nanjye muri video y'uyu munsi. Uwiteka akomeze kubarinda no kubagirira neza. Ndabakunda mwese, tuzongere duhurire muri video itaha, ariko niba utarakora subscribe please, ntugende udakoze subscribe, tujye tubana ama video menshi kandi meza agiye atandukanye. Ndabakunda mwese rero, ciao ciao.